mbese mu kinyarwanda cyumvikana nta kwisobanura guhari. Mu gihe ufite ibintu birimo bigukomeretsa, itonde kwisobanura igukomere, kuko ibyo kugukomeretsa birahari ni byinshi. Nujya kwisobanura mu gukomereka uzageza n'ibindi bitakagize gute, bitakangiritse. Rero birakwiye kumenya igihe. Umuririmbyi yavuze amagambo akomeye, haba ngo murinzi we menyeshiye iwacu ni mwe, haba ngo ijoro ryijimye buracyahanyuma. Haleluya, Imana ishimwe. Umuntu uri mu bihe byo gukomereka ntabwo abiyisobanura, nta jambo bafite, nta gaciro. Ariko umukristo winjiye mu bihe byo gukomera arahindukira agakora ibyo gutwara. Haleluya, kuko aba ari mu bihe byo gukomera, aba afite inkomezi z'Imana. Iyo yaje agasanga abandi bari gukomeretswa, niyo kugira ngo ihangane, Imana izakomora. Haleluya, Hosiya bivuga amagambo ko bice 3 bavuga yagukomerekeje nayo izakomora. Imana ishimwe. Imana ijya yemera ko dukomereka, ikanemera ko dukomera, ijya yemera ko dusenyuka, ikanemera kukubaka. Yabibwiye Yeremiya, iramubwira ngo Yeremiya we nzongera kukubaka kandi uzaba wubakitse. Imana ishimwe. Ni Imana inyuranye ibihe, ikemera ko ibihe byo gusenyuka bibaho, ugasenyuka rwose ibireba, ikemera kukomereka, abantu bakakuvuga, abantu bakagucira ibico, abantu bakakwambika ubusa, abantu bakakuvuga uko utari, bakakuvuga indeshyi, impagararo, imyicarire, imitekerereze, mbese uko bakubona bakakuvuga. Ariko ni Imana ijya ibyemera, bagaterana, inama zigaterana, inama zikakwigaho, bagafata imyanzuro, bagafata ingamba. Ariko bizaba ibintu byose turashimira Imana ko birangira amahoro ntayo bihitanye. Bagiye kuba ikaze bakunzi ba Afrizone, rya jambo ry'Imana nk'irisanzwe. Aba nitwa Ntakwisobanura, tukaba dufite umutumirwa hano. Yatangira bibwira. Nitwa Nizimigambi Emmanuel, amazina ni yayandi turasanganwe, turamenyanye umunsi ku wundi. Tubahaye ikaze. Yego, murakoze cyane. Yego, nk'uko mwene data abivuze, ari uyu munsi twateguriye ijambo ry'Imana. Tuzaducishaho ibiganiro, ariko tugire n'umwanya wo kuvuga ku ijambo ry'Imana, kuko aya ni amacano yamamaza ijambo ry'Imana, ibiganiro ijambo ry'Imana. Iyo rero tugiye kuganira n'undi ku ijambo ry'Imana, ngira ngo twatangira tukabwira abakunzi bacu ijambo ry'Imana twabateguriye. Ariko hari akarembo kajya kafasha kaba gaturika, reka tukarembe ntacyo bitwaye, n'abakazi bose baze kudufasha ntacyo bitwaye. Ndaje Mana yacu tuje kugushima, n'abacu bose tuje kugushima. Nitwe duherutse kugusaba uduha amahoro, uturindire ubuzima. Warabiduhaye urabyuzuza, none natwe twaje kukubwira ko twe n'abacu dushimira. Urakarama, waduhaye urubyaro tuje kugushimira. Waduhaye amahoro tuje kugushimira. Kandi ibyo wampaye nubyisubiza, nzakomeza ngushimire. Niwo ndagira ukamenyera ibimwiriye. Ndaje Mana yacu tuje kugushima, twe n'abacu bose tuje kugushima. Nitwe duherutse kugusaba uduhe amahoro, uturindire ubuzima. Warabiduhaye urabyuzuza, none natwe twaje kukubwira ko twe n'abacu dushimira. Urakarama. Amen. Imana ishimwe. Iyi ni indirimbo nkunda cyane. Iyi ndirimbo ni iya Kiliziya Gatolika, ariko ndayikunda. Yego, mbere yo gutangira ijambo ry'Imana twateguriye, reka tubanze dufite umwanya wo gushima Imana ndetse tunasenga Imana kugira ngo twumve ijambo ry'Imana.
turagushimiye cyane Imana yacu, turagushimiye ku bwa Omega TV, turagushimiye ku bwa Afrizone, turagushimiye ko washyizeho umurongo nk'uyu cyangwa se igihe nk'iki cy'ikoranabuhanga cyo kugira ngo tujye dutambutsaho ijambo ryawe ndetse n'ibindi byose. Rero turasenze kugira ngo ibi jambo tugiye kuvuga rigirire abazaryumva bose umumaro, ari abararyumva uyu munsi ndetse n'abandi bose bazaryumva. Alleluya. Kugira ngo rizabere ijambo ry'umumaro ribahembure mu gihe gisa nk'iki ngiki, imitima ikomeretse ikomezwe n'Imana, kandi ijambo ry'Imana ryo rikomeza imitima y'umuntu wese. Urakoze, turagushimiye, tuzoze twengera mu izina rya Yesu. Amen. Twongere dusome n'undi ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorino igice cya mbere umurongo wa 3 tujya ku murongo wa hepfo yawo. Baravuga ngo hashimwe Imana umwami wacu Yesu Kristo, ariyo na se ari no data twese w'imbabazi, ni Imana nyiri ihumure ryose, iduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose, tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana. Hirya yaho ibice byawo 4 ku murongo wawo wa 8 n'undi ku gice cyawo ku rwandiko rwa kabiri rw'Abakorino ibice byawo 4 n'ubundi ku murongo wa 8. Haravuze ngo dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka imitima, turashobewe ariko ntitwihebye, turarenganywa ariko ntiduhanwa, dukwitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. 16 nicyo gituma tudacogora, kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye. Alleluya. Kuko kubabazwa kwacu kw'igiwayi kw'akanya ka none kwiyongeranya kutumira ubwiza bukomeye bw'iteka ryose, niko Bibiliya ivuze. Natwe ntitureba kubiboneka, ahubwo tureba ku bitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Nakeneza amagambo y'Imana. Dushimye Imana ku bw'aya magambo y'Imana. Buriya iyi si yabayeho kubera ijambo ry'Imana. Mu buzima bwanjye nkunda ijambo ry'Imana kuruta ibindi bintu byose nakunda. Reka niryo rigize ubuzima tubamo, niryo rigize isi, niryo rigize isanzwe, niryo rigize byose. Ni ukuvuga ngo urebye ijambo ry'Imana biravuga ngo ni umutsima utera imbaraga. Umuririmbyi yavuze amagambo akomeye avuga ngo murye umutsima utera imbaraga, munwe no ku mazi y'iki y'ubugingo. Imana ishimwe. Rero nk'uko twibabwiye, Afrizone dukoreraho ibiganiro ni bimwe, ibice ku Omega TV nibyo binyura n'ubundi kuri Afrizone. Aho hose wagenda ukinjira muri channel ya YouTube ugakora subscribe, ukabujya umenya cyangwa se ukurikirana ibyo ducishaho umunsi ku wundi, kuko nta munsi n'umwe tutabashyiriraho ibyo mukeneye. Yesu nabareze umugisha. Dusomye ku magambo y'Imana dusanze mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel. Daniel yavuze amagambo akomeye. Urebye ku bintu Daniel cyangwa se ku bwa Daniel yahanuye, Daniel aza mu bahanuzi ba 4 muri Bible cyangwa se muri Bibiliya. Ku bahanuzi bakuru, Daniel aza mu bahanuzi bakune, mu bantu bahanuye ibintu bikuru. Imana nitugirire neza. Alleluya. Daniel yahanuye igice cya mbere, n'icya kabiri, n'icya gatatu, ndetse n'abagenzi be, uburyo yakuwe i Babuloni, uburyo yashimuswe akava muri Yerusalemu akajyanwa i Babuloni ku ngoma y'umwami Nebukadinezari. Ibyo yakoze nuko yabigenje, ayo ni amateka twese tuzi twavuga, ariko sicyo nihutiye. Icyo nihutira shaka kuvuga no ku magambo twasomye, niyo shaka ko tuganiraho. Yavuze amagambo akomeye Daniel mu bice bye hafi 2 cyangwa se 3, avuga mu ijambo rikomeye. Aravuga ngo niyinyuranye ibihe ndetse n'imyaka, yimika abami ikimura abandi. Alleluya. Aravuga ngo ni nayihishura, ni nayirondora ibintu bishwe by'ahantu hatagerwa. Ndagira ngo ubwire ukuri, ibihe urimo n'Imana ibinyuranye. Imana ishimwe. Uwacu arimbye amagambo akomeye, aravuga ngo wanyuranije amaboko bitavuga Imana. Aravuga ngo ibyo yarutse kunkorera, haleluya, bimuze ku mutima. Imana ishimwe. Imana niyinyuranye amaboko abantu tukabona ubuzima. Imana inyuranyije amaboko agafaranga karaza. Imana inyuranye ibihe. Imana ishimwe. Alleluya. Ni Imana inyuranye ibihe by'abantu, ifata ibihe by'abanyabwenge ikabinyuranya, ibihe by'abakomeye ikabinyuranya. Ni Imana igenda inyuranye uko bwije ndetse n'uko bukeye. Daniel yavuze amagambo avuga ngo menye neza ko ari yibasha kunyuranya ibihe ndetse n'imyaka, yimura abami yarangiza ikimika n'abandi. Imana ishimwe. Alleluya. Iyi Imana inyuranyije ibihe by'ubuzima, abantu nabo bahindura amagambo.
nuvuga ngo igihe cyose ubaye menya ko ari Imana ikikugeneye. Niba uri mu gihe cyo kwambara neza, niba uri mu gihe cyo kurya, igihe cyose ucyurimo menya ngo ni Imana igena iminsi ndetse n'ibihe, n'inyanya ibikimika n'iki ikazana n'ibindi, yimura abami ikimika abandi. Imana nitugirire neza. Igihe cyaradusohemo ni igihe Daniel yano yavuga amagambo akomeye aravuga ngo avuga ku bice bya 11 aravuga umurongo wa 32 aravuga ngo bazakuraho igitambo cyera bagisimbuza ikindi. Ku mirongo wa 31 niko avuga ageze ku 32 ku gice cyaho cya 11 avuga mu ijambo rikomeye aravuga ngo ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora ibintu by'ubutwari. Amen. Amen. Ndagira ngo ntangarize umuntu uwo ari we wese umenye neza yuko kugira ngo umuntu akomere nuko agira ibintu bimukomeretse cyane rwose. Mbere yuko urabonye ibikugerageza ntiwakomera, mbere yuko umuntu abanza gukomera nuko abanza agakomeretswa. Iyo umuntu amaze gukomeretswa niwe ahindukira agakomera. Nuvuga ngo itabonye ibimukomeretsa ntabona n'ibimukomeza. Mu Kinyarwanda cyumvikana, iyo umuntu amaze kubona, my friend, iyo umuntu amaze kubona ibintu bimukomeretsa arahindukira hakaza ibimukomeza. Haleluya. Imana ishimwe. Nyuma yo gukomereka habaho gukomera. Nyuma yo gukomereka, nyuma y'ibihe bizo gukomereka habaho n'ibihe bizo gukomera. Imana ishimwe. Umukristo nyawe uri mu rugendo rujya mu ijuru, umukristo nyawe uri mu bihe byo gusenga, umukristo nyawe uri mu gakiza aca mu bimukomeretsa umutima, aca mu byangiza umutima ndetse bikenda no konona kubugira. Ariko iyo umuntu yabonye ibimukomeretsa yizeye ko hariho n'ibyo kumukomeza. Ntabwo iteka ryose umuntu yawe akomeretse, ahubwo habaho n'igihe cyo gukomera agakomera. Kandi iyo umuntu yamaze gukomera arahindukira agakomeza iki? Agakomeza abandi. Niryo rya jambo twasomye Paulo yandikiye Abakorinto ba kabiri, urwandiko rwa Paulo yandikiye itorero ry'Abakorinto ku murongo waho ku gice cya 2 ku murongo wa 3 ahita avuga ijambo rikomeye avuga ngo yemwe Bakorinto mwe, aravuga ngo hashimwe Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo nayo data wa twese imbabazi. Aravuga ngo ni Imana nyiri humure ryose, aravuga ngo iduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yabo yose. Tubahumurishe umwe twahawe n'iki? Ni Imana. Imana ishimwe. Nuvuga ngo ihumure uhereza abandi, ni humure nayo wahawe n'Imana. Ihumure uhereza abandi, ihumure ushimisha mu iteraniro, ihumure rikomeza abandi, ni humure wahawe n'Imana. Twayikusanya amagambo Daniel yavuze avuga ngo abazi Imana yo bazajya gute? Bazakomera. Ese bazakomera kuko byagenze? Bazakomera kuko bahuye n'ibibakomeretsa. Nyuma y'uko umuntu amaze guhura n'ibimukomeretsa niba ahindukira akajya gute? Agakomera. Yavuga ku bihe bizabaho mu itora, yavuga ku bihe bizabaho mu minsi y'imperuka. Daniel arabisobanura avuga amagambo akomeye, haravuga ngo ariko umuntu mw'icyo gihe uzabuza Imana yiwe azakomera, ndetse namara gukomera azakora iby'ubutwari. Iyo umuntu amaze gukomera arahindukira agakomeza abandi. Iyo umuntu avuye mu buzima bumugoye, haleluya, yabukomerekeyemo arahindukira agakomeza abandi. Ndagira ngo utangarize iri tangazo, igihe cyose uri mu gihe cyo gukomereka hagarara neza ukomeretswe, kuko igihe cyo gukomera nikibaho nabwo uzahagarara ukomere. Mu bihe byo gukomeretswa bitandukanye n'ibihe byo gukomezwa, kandi mu bihe byo gukomereka nta jambo umuntu agira, nta n'ijambo umuntu aba afite. Umuntu uri mu gihe cyo gukomera nta jambo agira. Umuntu uri mu gihe, urumva mwene da, umuntu uri mu gihe cyo gukomereka nta jambo ashobora kugira, haba muri karitsiye, haba mu mudugudu. Mbese mu Kinyarwanda cyumvikana nta kwisobanura guhari. Mu gihe ufite ibintu birimo bigukomeretsa, itonde kwisobanura gukomera, kuko ibyo kugukomeretsa birahari ni byinshi. Nujya kwisobanura mu gukomereka uzangiza n'ibindi bitakagize gute? Bitakangiritse. Rero birakwiye kumenya igihe. Umuririmbyi yavuze amagambo akomeye avuga ngo murinzi we menyesha igihe, iwacu ni mwe. Avuga ngo ijoro ryijimye buracyahanyuma. Haleluya. Imana ishimwe. Umuntu uri mu bihe byo gukomereka ntabwo abiyisobanura, nta jambo aba afite, nta gaciro. Ariko umukristo winjiye mu bihe byo gukomera arahindukira agakora ibyo gutwara. Haleluya.
kuko abari mu bihe byo gukomera abafite inkomezi z'Imana iyo yaje agasanga abandi bari gukomeretswa niyo kugira ngo ihangane Imana izakomora. Haleluya. Hosiya bivuga amagambo ko bice 3 bavuga yagukomerekeje nayo izakomora. Imana ishimwe. Imana ijya yemera ko dukomereka ikanemera ko dukomera, ijya yemera ko dusenyuka ikanemera kukubaka. Yabibwiye Yeremiya iramubwira ngo Yeremiya we nzongera kukubaka kandi uzaba wubakitse. Imana ishimwe. Ni Imana inyuranye ibihe ikemera ko ibihe byo gusenyuka bibaho ugasenyuka rwose ibireba, ikemera kukomereka abantu bakakuvuga, abantu bakagucira ibico, abantu bakakwambika ubusa, abantu bakakuvuga uko utari, bakakuvuga indeshyi, impagararo, imyicare, imitekerereze, mbese uko bakubona bakakuvuga. Ariko ni Imana ijya ibyemera, bagaterana inama, zigaterana inama zikakwigaho, bagafata imyanzuro, bagafata ingamba. Ariko bya bintu byose turashimira Imana ko birangira amahoro ntayo bihitanye. Aleluya. Amen. Turashimira Imana birangira amahoro nta muntu bibashije guhita. Imana ishimwe. Mu gihe cyo gukomera, haleluya, umukristo wamaze gukomera havuga amagambo akomeye kavuga ngo nabonye neza y'Imana, abafite ihumure ni urimba ngo cyagiye warahabaye, ni wajya mu mwuka kavuga ngo hashimwe Imana y'umwami wacu Yesu Kristo. Ariko umukristo uri mu gihe cyo gukomereka ntabwo yavuga ngo hashimwe Imana, kuko nta shimwe uba ufite. Iyo uri mu gihe cyo gukomereka nta gisubizo uba ufite. Iyo uri mu gihe cyo gukomeretswa nta shimwe. Ariko iyo ugeze mu gihe cyo gukomera bavuga ngo hashimwe Imana y'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Allah before the star. Ukavuga ngo hashimwe Imana y'umwami wacu Yesu Kristo. Hari nayo data twese w'imbabazi, ni Imana y'ihumure ryose. Ukavuga ngo iduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza bari mu makuba yabo yose. Imana ishimwe. Nyuma yo gukomereka uri mukomera uba ufite ihumure, uhumurisha abandi. Rya humure uhabwa nyuma yo gukomereka, umaze gukomera iryo humure ryohereza abandi, abandi imitima igakomera, abandi nabo bagakomera. Za ntambara uri mu Rwanda, za ntambara bari mu Rwanda, bakavuga ngo Imana ishimwe ko ibi birangiye bigize iherezo, bakavuga ngo Imana ishimwe ko natwe hari aho tuvuye, hari aho tugeze. Imana ishimwe. Ni ubuhamya buboneka, ni ubuhamya bukura. Ndagira mbwire abantu bose badukurikira, ibyo unyuramo nibyo bikugeza ku cyo ugomba kuba cyo. Ibyo unyuramo nibyo bikugira icyo ugomba kuba. Ibya bindi waciye muzi wowe uzi, bya bintu wanyuzemo, ya mateka waciyemo, bwa buzima, rya kosi, ya mibabaro, ka gahinda, ya marira, bwa butayu, bwa buzima, nibyo bikugize uri uyu munsi wa none. Haleluya. Imana ishimwe. Nuko ibintu unyuramo nibyo biba bikurema icyo ugomba kuzaba cyo. Bya bihunyuramo bikurema icyo ugomba kuba cyo. Nibutse abadukurikiye cyangwa se mbwira umuntu wese wumva amagambo y'Imana, ndagira ngo utangarize. Haleluya. Amen. Icyo uzaba cyo kibitswe mu cyo uri cyo uyu munsi. Ni nayo mpamvu nari nkubwiye ngo ibyo unyuramo nibyo bikugira ugomba kuba we. Ni nayo mpamvu Imana igomba kureka bikakugeraho kugira ngo bikureme ugomba kuba we. Kuko bya bintu bitakugezeho ngo bikunyure, ntabwo byagukuramo ugomba kuba we. Nuko ngo nusubiza amaso inyuma usanga ibihe waciyemo nibyo bikugize uri. Kugira ngo umuntu yicaye mu rwego rwiza nuko yize amashuri menshi, ya mashuri yize niyo mpamvu kwicara mu rwego rwiza, kandi ibyo wanyuzemo nibyo bikuremo ugomba kubaho. Niba umuntu akora muri banki nuko yize ibijyanye na banki. Haleluya. Imana ishimwe. Ntabwo waba utarize microfinance ngo uzica muri banki bikunde, ntabwo byashoboka. Ishuri unyuramo n'amasomo wiga korohiye nibyo bikugira ugomba kubaho. Umwanya wose waba urimo hari aho bihera. Ntabwo uvuga ngo uhite winjira muri wa mwanya uhite wicaramo, no. Hari aho wanyuze kugira ngo ugere muri wa mwanya, hari aho waciye kugira ngo ugiye muri wa mwanya. Impamvu ya mbere, niba uyu munsi wakodesha, reka ubanze ukodeshe wumva uko ukode bugenda. Ejo Imana nimara kuguha yawe mazu kugira ngo utazihenura kuhapanga ibi wawe. Ibyo tunyuramo bya buri munsi nibyo bitugeraho tugomba kubaho. Ibyo twaciyemo nibyo byatugizeho turi uyu munsi. N'ibindi dukomeje kunyuramo nibyo bizatugeraho tugomba kubaho mu gihe tutazi. Icyo ugomba kuba cyo gihishwe mu cyo icyo munsi. Niyo mpamvu abantu batakizi. Amen. Komera ku cyo uri cyo, ugiha agaciro. Muri wowe habitswemo ikindi cy'ingenzi abantu batazi.
kizava muri wowe, abantu bagatungurwa, abantu bagatangara bakiba uyu ni wa wundi cyangwa ntabwo ari we. Umunsi kikurimo cyagiye hagaragara, abantu benshi bazatungurwa, bazavuga byagenze yaciye mu zenzira, ese amakuru naya bza no, ntuzisobanura, wikisobanura. Umuririmbyi yabivuze amagambo akomeye, aravuga Yesu niwe wabivuze, aravuga ngo munyure mu nzira kandi mwitange, irembo ni rimwe, irembo rimwe, ushaka kunkurikira ni yanyu. Umuririmbyi nawe atavuga amagambo akomeye, aravuga ngo nuko mukora imirimo yanyu nzajya mbafasha mu mibabaro. Ntabwo yavuze ngo imirimo muyireke, no, Yesu yavuze ijambo rikomeye, nzajya mbafasha mu mibabaro, uwitanga ndamugororera, ndaza vuba umuseke ugize gute utanga. Mugere umuseke utari watambika, ingororano ntayihari. Arindira umuseke nshuti yanjye my friend, arindira umuseke wanze utambike, kuko umuseke numara gutambika ingororano iribuze kuboneka. Ariko mu gihe umuseke utaratambika, ihangane mu mibabaro. Umuririmbyi niko yavuze, vuga ngo nuko haleluya mukora imirimo yanyu nzajya mbafasha mu mibabaro. Yesu ntabwo avuze ngo nzajya mbafasha mu byishimo, ntabwo avuze ngo nzajya mbafasha mu munezero, mu marira ntabwo niho Yesu agomba kuza akagufasha. Muri ya makuba, muri za namba, muri bwa buzima, muri ya mibabaro, Yesu azajya adufasha mu mibabaro. Haleluya. Ni nayo mpamvu ubuzima bwose itorero ribayemo cyangwa se umukristo anyuramo hajya haboneka inkomezi, hakaboneka ihumure. Ndagasobanurira abantu inkomezi z'Imana izo arizo. Iyo uje ugashima Imana ukavuga ku buzima wanyuzemo, twebwe tukuzi, izo nkomezi nizo zihindukira. Ibyo nibyo bita inkomezi, amashimwe cyangwa se ubuhamya nibyo byitwa inkomezi. Kandi ntangariza umuntu wese ngo itorero rikomezwa n'ubuhamya. Impamvu hashyizwe ijambo ry'Imana hagashyirwaho iyi Bibiliya dufite ahangaha, mpamvu Bibiliya yashyizweho, izi nizo nkomezi zikomeza itorero, izi nizo nkomezi zikomeza abantu b'Imana. Tugenda twumva ubuhamya bw'abandi, tukumva ineza y'Imana, tukumva uko byagenze kwa ba Esau, tukumva uko byagenze kwa ba Daniel, tukumva uko byagenze kwa Abraham, tugahindukira tugakomera tukavuga ngo dushingiye ku Mana yabanye nabo, ni Imana izabana natwe. Ni nayo mpamvu ngira ngo mbwire abadukurikiye, mwivuga ngo Imana ya Isirayeli, ngo Imana isakana, uyu munsi ni Imana ya niyizi imigambi Emmanuel. Haleluya. Ni Imana yacu, ni Imana ya Bruno, ni Imana yawe. Ntabwo ari Imana y'Isirayeli gusa, ahubwo uyu munsi ni Imana yacu, ni Imana y'Abanyarwanda, ni Imana ya haleluya. Imana ishimwe. Ntabwo ari Imana y'abanyamahanga, kuko nuhamagara Imana y'abanyamahanga izatinda, ariko nuhamagara nk'Imana yawe izaza nk'Imana yawe. Rero ni mukuri Imana y'abanyamahanga mu mitima, iyo muyisezere igende, ahubwo uhamagara Imana yawe, ushaka Imana yawe by'ukuri. Ntabwo ivuga ngo ni Imana y'Isirayeli, yabaye Imana y'Isirayeli mu gihe cya Isirayeli, uyu munsi ni Imana y'Abanyarwanda. Haleluya. Amen. Uyu munsi ni Imana y'Abanyarwanda. Haleluya. Imana ishimwe. Turashimira Yesu mwiza, utatureka umunsi ku munsi, aduba hafi. Haleluya. Mwebwe abanganyura mbabaye, hagize amakuba, abantu maganya yanjye ajya yanyakira, abantu yakankinyinyira iteka, haruta inshuti zose zo mu isi. Iri mu gihe cyo gukomeretswa nta nshuti ugira, iri mu gihe cyo gukomeretswa nta muvandimwe, iri mu gihe cyo gukomeretswa nta jambo n'irinami. Mbese ubuzima bwose mu gihe cyo gukomera, ubundi iyo uri mu gihe cyo gukomereka ntubusobanutse, ubutasobanutse ibintu byagucanze, ibintu bimeze nabi. Ariko mu gihe uri mu kwe by'ubutwari uzagira inshuti. Igihe cyo gukoresha iby'ubutwari nikigera uzahabwa agaciro, igihe cyo gukoresha iby'ubutwari nikigera uzabona inshuti, kuko uri mu gihe cyo gukora iby'ubutwari. Ni no mpamvu kugira ngo umuntu abe intwarane bisaba ko agomba kubanza agakomereka, agaca mu bigomba kuzamugira intwarane. Ntabwo umuntu avuga ngo ahite abe intwarane, ahubwo urugamba yarwanye, ubuzima yanyuzemo, imibereho yaciyemo, niyimuha kuba intwarane akitwa intwarane. Imana ishimwe. Haleluya. Iyi Mana tuba imbere, iyi Mana twizere, ni Imana ijya yemera ko ibintu byose bitugeraho. Iyo yemeye ko mu gihe cyo gukomereka abantu bagufataho ijambo bakakuvuga uko bashaka, ikabyemera. Ariko ndashima Imana ko Imana ni ifite ijambo rya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu. Haleluya. Ni ifite ijambo rya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu. Abantu bavuga ibyo bashatse, abantu bakora ibyo bashaka, ariko nyuma y'induru zose z'abantu, nyuma y'induru z'amagambo y'abantu, haza ijambo ry'ihumure.
niyo mpamvu icyaha uri mukomereka, niyo mpamvu usenga muri cyagiye muri ya mibabaro, nkuko muri ibyo yavuze ngo witanga ndamugororera ndaza vuba umuseke utambutse. Imana ishimwe muri ya mibabaro n'ijambo ry'Imana riza rikatwurura. Imana ikavuga ngo humura nzabana nawe, ikavuga ngo nzakurengera, ukibuka ibintu Imana yagukoreye. Ndayambwira umuntu wese ngo nushaka Imana mu byo izakora ntabwo uzayibona, ahubwo Imana yishakiye mu byo izakora, wayiyakoze niho uzayibona. Yikure mu byo izakora uyishyire mu byo yakoze. Nakubwira ijambo rikomeye ndavuga ngo icyo uri cyo hari aho cyavuye, kugira ngo ugere ku rwego uriho hari aho wahereye. Ni ukuvuga ngo icyo uri cyo uyu munsi ubona gifite icyakibanjirije. Ndafashe icyo uri cyo gifite ikintu cyakibanjirije, n'icyo uzaba cyo kikubandirizwa n'icyo uri cyo uyu munsi wa none. Imana ishimwe. Twasomye amagambo y'Imana Pawulo abwira Abakorinto ku bice byaho 4, aho twasomye ku rwandiko rwa 2 ku bice byaho 4, n'ubundi tutari twaje yarabwiye ngo dufite amakuba impande zose ariko ntidukutse imitima. Haleluya, amen. Nubwo umukristo yagira amakuba, nubwo umukristo aba mu gihe cyo kujya amakuba, impande zose akajya amakuba. N'ijambo ry'Imana rivuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ngo ari kubiteka mu kiza muri byose, ngo arinda amagufwa ye ngo nta na rimwe rivunika. Amen. Ntabwo icy'ingenzi ari amakuba tunyuramo, ntabwo icy'ingenzi ari intambara cyangwa se amagorwa tunyuramo, nta nubwo ari uko icy'ingenzi ni uko Imana irinda amagufwa ntihagire n'ibintu na rimwe rigira gute rivunika. Ushobora guhura n'ibibazo byinshi, ugahura n'ubuzima bwinshi, ugahura n'ibigusenya, ugahura n'ibigukomeretsa, ariko Imana ishimwe, nyuma yo guhura n'ibigusenya uzahura n'ibikubaka, nyuma yo guhura n'ibigukomeretsa uzahura n'ibigukomeza, maze ukomere nawe ukomere mu izina rya Yesu. Mwifurije gukomera. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana ishimwe. Ni Imana inyuranye ibihe bikabaho, ni Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu. Pawulo itabwira ko navuga ngo rero nubwo mubona dufite amakuba, ubuzima bwacu nubwo amakuba, ubuzima bwacu tubayemo ni amakuba, intambara tubayemo ni amakuba, ibihe turimo ni amakuba, ubuzima tubayemo ntibusobanura, ibihe byacu byose ni iby'amakuba. Ababwira amagambo nakuza kumwe, harabwira ngo nubwo dufite amakuba impande zose ariko ni twebwe, harabwira ngo kandi nubwo dushoboye. Haleluya. Harabwira ngo ntidukutse imitima. Imana ishimwe. Nubwo abantu bafite amakuba impande zose ntabwo bakutse imitima, nubwo abantu bashobewe n'ibihebye. Nshuti yanyu, iyo umuntu ari mu gihe cy'amakuba ntihazajye umuntu gutera ubwoba kwereka ko bicitse upfe birangiye. Jya umubwira ko udakutse umutima, jya umubwira ko udatera ubwoba n'ibihe uhagazemo. Iyemeye kunyura muri bya bihe, izayemeye kugushyira muri ibyo bihe ukabihagarara, mubwiye ko ifite imbaraga zizagukura muri ibyo bihe. Imana ishe enebini for the star. Haleluya, amen. Iyemeye ko unyura muri ibyo bihe, ikemera ko uca mu bihe by'umubabaro, ikemera ko igushyitsa muri aya makuba akazi impande zawe zose, amakuba akazi bwa buzima yabibero bya bindi byose. N'ubundi rega igihe uri mu bihe byo gukomereka ni ya makuba kugose n'ubundi Imana, kuko ntawe ufite wo gutabara, ntawe ufite gusanga umubwire ngo nyabona no, uri mu bihe by'iki, uri mu bihe by'amakuba. Mu makuba nta muntu ugusura, mu makuba ntawe uzakubwira ngo pole, ariko ibyago ni biza uzabona abaguza kugutabara, bakubwira ngo ihangane, bakubwira ngo pole sana, bakubwira ngo nyene uko bibaho, bese bazakubwira byinshi. Ariko muko kukubwira byinshi, ndagira ngo mubwire ngo amakuba nubwaza byubwira no kudakutsa umutima. Iyo uri mu gihe cyo gushoberwa byubwira ngo nubwo uyu munsi ishoberwe ariko sinihebye. Umuntu ashobora gusaba mu buzima bwo gushoberwa akakureba akabona ko nyine byagucanze washobewe, ndetse akabona yuko nta herezo ibyawe bigifite, ndetse anakwereka ko azi gusenga kurusha, ndetse akwereka yuko we no mu masengesho atagira agaciro n'Imana itayumva, ariko ntabwo ari ko biri. Haleluya, ntabwo ari ko biri. Wifatanya n'umwanzi umwereke ko ushobewe, niyo byagucanga muvandimwe, wikere ku mwanzi ko byagucanze, wikere ku mwanzi ko byagushobeye. No, mubwire ngo sinubwo ushoboye no kureba ngaragara nk'ushobewe, ntabwo yewe nihebye. Birashoboka ko yego nashobewe, nashaka amafaranga nayo, nashaka akazi nkakabura, ibintu byose nabikora bikanga, nye ni igihe cya yindi mu cyo gushoberwa. Ariko mu gushoberwa kwawe wikemera umwanzi umwereka ko wihebye. Haleluya. Pawulo avuga amagambo akomeye, aravuga ngo dukubitwa hasi buri munsi ariko ntidutsindwa. Imana ishimwe. Ibidukubita hasi ni byinshi,
ibidushaka kutumira bunguri ni byinshi, ariko Imana ishimwe. Ni naho muri Zaburi Dawidi avuga amagambo akomeye, aravuga ngo haleluya, Imana ishimwe, ngo iya Uwiteka atari mu ruhande rwacu. Igihe ababisha baduhagurukaga cyangwa se ngo batumize bunguri, ngo isuye bategeye ku bugingo bwacu, ngo ariko hashimwe Imana itaremeye ko tuba umuhigo w'amenyo y'abanzi babo. Ibidushaka kutubona dukorwa n'isoni ni byinshi, ibishaka kutuba dushungerwa tumwara, ariko bitangaza ubwenge ntabwo muzambona. Wibwiye ngo nubwo ndi mu gihe cyo gushoberwa, rwose nyine nashobewe, imyaka irandenganye, waba umukobwa washoberwa kuko uri mu gihe cyo gushoberwa. Reka ushoberwe, hazabona igihe kitari cyo gushoberwa, nawe usobanuke, ibintu bigemere, nawe ukore igikwe nk'abandi, nawe ushake nk'abandi, ukore mariage nk'abandi, uture nk'abandi, ubukode burangire, ushomeri burangire, gushoberwa birangire. Iyo gushoberwa birangiye ubuzima buraboneka. Iyo gushoberwa birangiye ujya mu isoko ukamenya aho uri buze kugura ipantaro nziza cyangwa igitenge kiza cyangwa urukweto rwiza. Iyo gushoberwa birangiye, haleluya, nyuma y'ibibi haba hakurikira umugisha. Nyuma y'ibintu byose haza umugisha. Bya bindi byo gukomeretswa birangiye, ugeze mu gihe cyo gukomera, usengere byawe, utwara imodoka nk'abandi bikemera, wicara mu ntebe nziza nk'abandi bikemera, ujya kuri cene ukabwiza nk'abandi bikemera. Haleluya. Ndagira nkubwire ngo aba bose ureba bafite aho bageze, hari aho bahereye. Ujye ugana na buri muntu wese akakubwira aho yagiye atangirira, wasanga yarahuye n'ibimukomeretsa byinshi ndetse akumva acitse intege, ariko yarihanganye arakomera. Niko ubona ageze ku rwego rwo kwifuzwa. Umwana ubuzima urimo uzabuvamo, nawe ubwe mu gihe cyo kwifuzwa. Imana ishimwe. Pawulo avuga amagambo akomeye avuga ngo nicyo gituma tudacogora. Niko yamabwira abakorera, avuga ngo nicyo gituma tudacogora. Nshuti yanjye, banza umenye impamvu tudacogora. Nubwo umuntu wacu w'inyuma, uyu nguyu w'inyuma, uyu mureba, nubwo umuntu wacu w'inyuma saza, ariko umuntu wacu w'imbere ahinduka mushyashya uko bwije ndetse nuko bukeye. Haleluya. Pawulo avuga amagambo akomeye avuga ngo kuko kubabazwa kwacu ko wayi kwa kanya kanone kwiyongeranya. Nshuti, kwibabazwa biriyongeranya. Nubwo tudacogora, ariko kubabazwa biriyongeranya. Ibitubabaza biriyongeranya, ariko babwira amagambo akomeye avuga ngo kuko kubabazwa kwacu ko wayi kwa kanya kwiyongeranya, kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Ahita babwira n'ijambo rikomeye, aravuga ngo nicyo gituma tutareba kubiboneka, kuko iboneka ni iby'igihe gitoya, nawe bitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Yesu n'abamere mu gicenda bakunda cyane. Mbifurije uyu mugoroba cyangwa se aya masaha cyangwa se aya manwa, impamvu muzi umugwa cyangwa aya manwa ushobora kureba mu gihe gitandukanye, bizashoboka. Ariko ikintu nakwifuriza cyo, nkwifurije gukomera, ukaba maso. Daniel yavuze ngo abazimana bazakomera, nawe ukwiye kumenya Imana yawe. Haleluya. Ndagira mbabwiye ngo nta gihe abantu z'ibiyo batabayeho, no ku gihe cya Eliya bari bahari 850 babaya bose bavuga Imana yabo ariyo Mana. Ni umunsi none ibyo birahari, nta bishyashya bihari. Izi modeli mubona zigenda zizaduka, ntabwo ari inshyashya. Na mbere y'igihe cy'ibihe byagiye bitambuka, ibi ni ibinyejana bigenda bigaruka, isi igenda yizenguruka isubiramo inyuma. Mugiye gushakisha amakuru hirya no hino, ndagira mbabwize ukuri, dukwiye gukomera nk'abakristo tujya mu ijuru, tukaba mu bihe byo gukomera, tukegera Imana. Imana ishimwe. Ijambo rivuga ngo nkunda bankunda, abashakana umwete bazambona. Nubwo uri mu bihe bitakoroye, nubwo uri mu bihe bigoye, nubwo uri mu bihe gusaba imbaraga, ndagira ngo utangirize itangazo rivuga ngo komera. Nyuma yo gukomereka uzakomeza abandi, nyuma yo gukomereka uzaba n'ihumure, nyuma yo gukomereka uzaba umugabo, uzakenerwa, uzakoreshwa iby'ubutwari, uzakoreshwa iby'imbaraga, uzagira agaciro, uzagira ijambo, uzagira icyubahiro, uzagira amahoro menshi, uzabona umunezero udasanzwe, uzabona ibyishimo, uzabona haleluya, uzashima Imana, ubona amashimwe, nawe ibintu byemere, nawe wicara ahantu heza, nawe wishime, nawe uvuge Yesu, nawe uvuge imirimo y'Imana. Haleluya. Uvuge imbaraga z'Imana, uvuge kwera kw'Imana, uvuge ibitangaza by'Imana. Nawe uzafata umwanya, paruwase yateranye niko wacu yavuze, nawe uzafata umwanya ushima Imana, abakunzi babone, babandi bose bazagenda bagaruka. Bamwe bari barakwanze, bamwe bari barakwanze mu gihe wari musenyuka, bamwe bari barakwanze mu gihe cyo gukomereka. Niyo ujya mu gihe cyo kubakwa bazagaruka, ndetse bazanikwa, ntabwo bazaza gusa bazaniyongera. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Aba baziyongera mu gihe cyo gukomera, baziyongera. Babandi bose bari barakwanze, baba uriya muntu, reka turebe isoko bigomba kugenda. The being from the star.
Haleluya. Umunsi baje bazaza biyongereye kuko uri mu gihe cyo gukomera. Imana ishimwe. Mu gihe cyo gusenywa abashungera baba benshi pe, bagashungera kugira ngo barebe forumire bahererezo. Ariko no mu gihe cyo kubaka humura nshuti yanjye, no mu gihe cyo kubaka abantu barabaka bagashungera bakareba, kandi umwubatsi agumya kubaka akubaka inyubako ye, n'umusenyi agumya agasenya inyubako yiwe, ntabwo akanwa nuko abantu bashungereye. Rero humura turi imirimo y'Imana, twebwe ubwacu turi imirimo y'Imana. Reka Imana ikubaka uko ibishaka, reka Imana ibanze gusenya. Haleluya. Birivuga ngo ikiravuga ngo igiti kitera imbuto data cyanganyaho amahage. Ndagira ngo nkubwize ukuri, aya amahage yatuka ku bintu byinshi. Abazima babi bakubera amahage, burya hari ibintu wabana nabyo kugira ngo ntibigendere ko wera imbuto. Ibi bintu uzabana nabyo ntibikwemere ko wera imbuto, bimeze nk'amahage imbere y'Imana. Hagara hamwe n'Imana ikwanganyaho amahage. Nimba kukwanganyaho amahage igukiza abantu badafite umumaro, ni amahage. Abazima babi ni amahage, za nshuti mbi ni amahage, bya bintu byose ubona ugendana nabyo biriya byose bituma udatera imbere ni amahage. Rero reka banze Imana ikwanganyaho amahage, kuko uri igiti cy'Imana. Imana ishimwe. Reka Imana ikwanganyaho amahage. Nimara kukwanganyaho amahage uzakomera. Mu gihe cyo kwanganyaho amahage pe uzakomereka nyine, uzakomereka, uzababa, bizakubabaza kuko nyine hari ikiri kukuvaho. Ariko mu gihe amahage amaze kukuvaho utangiye kwera imbuto, ntabwo uzibuka inkovu, ntabwo uzi kuko byagenze. Shoje mbashimira kubwo kwihanganira mu ntambara zose munyuramo, mugakomezwa n'umwuka w'Imana. Haleluya. Amen. Shoje mbabwira ngo nimwihangane, burya umutsima utera imbaraga, urumwe no ku mazi y'ubugingo. Imana izakidufasha mu mibabaro, uwitangira mu gorora iraza vuba. Imana iraje. Yesu aje gushyira inzira y'ubutabazi. Yesu yakwemera ubutabazi no gutabarwa nk'abandi. Haleluya. Humura nyuma y'umubabaro, humura nyuma y'ibyo biburimo, nyuma yayo makuba, nyuma y'ibyo hari icyizere buri munyuzwamo, hari ijambo rikizere yuko Imana izakugirira neza, Imana izakurengera, Imana izagutabara, Imana ibakomeze mu nzira zirimo, mbaye imbaraga zibakomeza. Muhane kugira kuri ugomba kuzaba cyo gishake, shaka ikiri muri wowe, shaka igisho muri abantu batazi, ugiharanire. Banza umenye ngo icyo ni cyo munsi aho cyakomotse, numara kumenya icyo cy'uyu munsi aho cyakomotse, ushaka icyo cyazimiye ugomba kuba cyo, ubundi witoreze. Murakoze cyane, turabakunda. Yesu umugisha. Nezera twasenga Imana, noneho tugasengera abantu kugira ngo Imana itange imbaraga zikomeza imitima y'abantu, tukinginga Imana. Kandi mbonera no gushimira abakunzi badukurikirana uko bwije ndetse n'uko bukeye, n'abandi bantu bose batega amatwi amagambo y'Imana ndetse n'ibindi byose ducisha ku macano yacu. Tubashima, turabakunda. Reka tubasengere. Kandi Imana twizera, Imana yadukomeje, Imana tugejeje ku cyo cy'umunsi none. Nimuhumure, hari aho twavuye, hari aho tugeze. Musubize amaso inyuma, murebe bya Imana binyuranya n'ibindi zabinyuranya. Ibyo urimo byigutera ubwoba, nubwo uri wenyine, nubwo nabicitse, ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo uri wenyine. Hari izindi mbaraga z'impande zikurwanirira. Haleluya. Hari izindi mbaraga z'impande zikurwanirira, hari izindi mbaraga z'impande yawe utazi, hari izindi mbaraga zitagaragazwa n'amaso y'umubiri, zigaragara mu ishusho y'umwuka utareba. Yesu nabagire neza. Reka dusenga Imana. Turagushimiye cyane Mwami Yesu, turagushimiye kuko uri mwiza, ubere mwiza nose agutegereje. Icyo ni kibi cyawe. Turagushimiye kuko waturinze, wabanye natwe muri cyagiye twaciyemo. Ibyadukomerekeje ni byinshi, ariko turashima Imana ko nibyo kutwomora bihari. Haleluya. Niwemeye ko tuko abanzi bashakaga, ni kumuri byaririmbye. Ndavuga ushimwe kutatubwize amenyo kumuhiko wamenyo y'abanzi bacu, ngo abanzi bacu ntibavugize impundu kunesha. Oh haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe ko abanzi batazavugize impundu kunesha. Imana ishimwe ko ari Imana iginyuranya. Haleluya. Yo turagushimye Imana, turagushimye kubw'imirimo itangaza n'itangaza ugenda udukorera, ukadukijira kanzu, ukabana natwe. Uri giti cy'inganzamarumbo, rubwugamo bw'umugaru, washyizeho Omega TV, ushyiraho Afrizone TV. Mwami Yesu, utugirira neza, ubana natwe, uduha abakunzi badukurikirana uko bwije n'uko bukeye. Tubasaba umugisha,
izina rya Yesu. Hari abari mu bihe byo gukomereka, hari abari mu bihe byo gukomera, abo bose nubakomeze. Abari mu bihe byo gusenywa, ubane nabo biteho. Abari mu bihe byo kubakwa, ubibake mu izina rya Yesu. Ubakwa bakomeze. Niwe wemera ko abaye ibihe bitandukanye, hakaba igihe cyo gusenywa, hakaba igihe cyo kubakwa, hakaba igihe cyo gukomereka, hakaba igihe cyo gukomera. Ibyo bihe byose bitandukanye kuba mu bantu b'Imana, mu bakunzi badukurikirana ndetse n'abandi, abo bose ubagirire neza, ubiteho ubahe imbaraga, ubiteho bagire neza, babere maso babere Imana. Turabingingiye, turabasengeye, haleluya, kugira ngo kweke ndasanzwe kwe mirimo n'ibitangaza kugira ngo umwami kandi weshe icyubahiro kugira ko umurengezi ndetse haleluya ukamutabazi. Urakoze Imana, turagushimye kubwireza yawe. Shyigikira mwami umurimo wawe twebwe, shyigikire mwene data, nanjye ushyigikire n'abakunzi bacu bashyigikire, twebwe twese utugire neza. Urakoze Imana, icyo kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu.